Okay, Rasta nagira nkubaze nk'umuntu wabaye mu muziki wo mu gihe cyashize, none muri iki gihe turimo hakaba hari kuvugwamo ibintu byinshi ngo umuntu ngo utemeye ngo uko bamutinganya, ayo ni amakuru yo gucicikana muri muzika ngo ntari kugira aho agera. Bano bapeti benshi turi kubona bazamuka benshi bari kugenda bagaragaza ko hari imbogamizi z'ibintu nk'ibyo ziri kugenda zizamo, mbese biri kugenda bifata indi ntera. Nkawe wabaye mu gihe cyahise, ubundi umuziki wo mu gihe cyahise mwawukoraga ari ibihe bintu by'imbogamizi muhura nabyo? Amazina yanjye ni Nzayisenga Loys ndadana mama. Amazina y'ubuhanzi nitwa Lucky Mani. Ni ukuvuga ngo mu gihe cyahahise uburyo twakoragamo umuziki, imbogamizi zabaga zirimo twe ntabwo zabaga ari nk'iz'ubu ngubu, ahubwo zabaga ari imbogamizi zo kuba wenda producer ariwe ushobora kuba yagira icyo agukorera cyangwa se akakwangira cyangwa se akagusubiza inyuma cyangwa se ukabamuha amafaranga ariko ejo ntagire ikintu agukorera kizima, cyangwa se ukanamushaka ukanamubura. Ariko nta mbogamizi zigeze zibonekamo zijyanye n'iz'ubutinganyi, kuko uvuze ku kintu kijyanye n'ubutinganyi nkumva wenda n'uku kwezi bavuga ngo ukwezi kwahariwe abatinganyi, muri uku kwezi kwa gatandatu, icyo ni igisobanuro kigaragaza ko isi ishobora kuba igeze ku ndunduro dukurikije n'ibyanditswe muri Bibiliya dukurikije n'ubuhanuzi. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko indunduro y'ikiremwamuntu igeze ku ndunduro yayo, kuko niba umuntu ashobora gutingana na mugenzi we kugira ngo agire ibyo amuha, bigaragaza ngo ubuzima, ikiguzi yamuha n'ubuzima nta hantu, urumva afashe ubuzima bwe abutesheje agaciro, ahubwo icyo ahaye agaciro ari icyo bamuhaye. Ni ukuvuga ngo rero ubuzima, kuko nta kintu kigura ubuzima, ariko niba umuntu yafata ubuzima bwe akagira ikindi kintu abugurana nacyo kandi ku isi gitemewe, kuko ubutinganyi ni ikintu kibi cyane, kuko Sodomo na Gomora byarimbuwe no kubera ubutinganyi. Umumarayika waje akurikiye baje kureba Loti na Aburahamu, baje abantu b'i Sodomu bababonye bashaka kubatingana, ahitamo kubaho bakobwa be, ariko barinangira. Byaje kurangira rero bategetse ko aho hantu hagomba kurimburwa. Ni ukuvuga ngo ubutinganyi ni ikintu kibi cyane, uretse no kuba umuntu yakora ibyaha byo kuba yakwicana cyangwa se no kwiba no kugira gute, ariko ibintu bijyanye no gutingana ntabwo ari ikintu cyiza. Si n'ikintu cyakagombye kuba cyakabaye ikintu gitangwaho ikiguzi kugira ngo umuntu ku isi atanga ubuzima bwe. None ubu ngubu ndabona uku kwezi ni ukwezi kwa gatandatu, ni ukwezi kose kwahariwe abaryamana bahuje ibitsina ku isi hose. Ni ukuvuga ngo ni ku isi hose. Urumva ibyo bintu byamaze kwemerwa, bisa abantu basa naho bari hejuru yacu nyine ku isi bamaze kubyemera. Ubu bino bintu ntibyaba biri kutukururira koko bya nyabyo ukurimbuka ku isi yacu? Ni ibimenyetso bifatika, buri muntu wese ufite uburyo yareba ashobora kureba agahita abona, kandi uwitegereza wese ufite gutekereza yabibona, kuko niba umuntu isi yararemwe ikaremwa abantu babiri gusa, kuko ari nabo bagize isi, noneho abo bantu babiri cyari kitumye bagira isi cyangwa se bubatse isi, banunguka n'abandi, noneho kikaba kigomba kuba ikintu noneho cy'umwihariko w'abandi bantu, umwihariko utari usanzwe. Ni ukuvuga ngo ni ukuba umuntu umwe. Icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane, kuba abantu ari babiri ariko bakabana ari umuntu umwe. Ni ubwigunge muri make, ni ukwikurura ubwigunge, kandi ubwigunge burica burya. Ahubwo abantu bakagombye kubaho ari babiri nk'uko baremwe ari babiri. Bino bintu biratuganisha kuki se nko mu myaka 50 iri imbere nibyakomeza kuri uyu muvuduko biriho, hahandi ho jyewe ubwanjye nzamufata mugenzi wanjye akaba ari we duhitamo gusezerana imbere y'amategeko n'imbere y'Imana,
ubwo urumva icyo gihe ntabwo tuzaba tukibyara kuko ntabwo byakunda, n'igitsina kobwa nacyo kikabigenza gutyo, ubwo urumva isi itazagenda irimbuka abantu bakagenda bagabanuka bakaba bakeya. Ni ukuvuga ngo ni ibintu kubera ko ni ibintu bibi cyane, kubera ko niba byibasira n'urubyiruko ni icyago gikomeye cyane gishobora kuba cyasumba icyorezo gishobora guturuka mu mpande z'isi gikukumba kikagera mu zindi mpande. Ni ukuvuga ngo nk'uko babubona ni ibintu byagombye no kurwanwa ahubwo n'umuntu uzi ubwenge uwo ari we wese, kuko ni ibintu bifite ikibazo gikomeye cyane, kuko niba abo bantu babana muri ubwo buryo kandi ntibiyongera, ni ukuvuga ngo umuntu ufite imyaka 30, 20, mu gihe azaba afite imyaka 50 urumva nta bwiyongere bwabaye muri icyo gihugu. Kandi isi yose nibigenza gutyo, aha abantu abakozi bazaturuka bakorera abo bantu bashaje nabyo bizaba ari ikindi kibazo. Ni ikibazo kiremereye cyane kandi kiremereye buri muntu wese ushobora kuba azaba ari umuyobozi icyo gihe, cyangwa se ashobora kuba yashorera abandi bantu. Ni ikibazo rero gikomeye, kandi abantu nubwo batabibona kubera ko isi yarinjiriwe, kandi Sekibi yarayiteye, ayitera kandi azanye ibintu biryoherera ibirangaza kugira ngo abantu babigenderemo kandi bakomeze kurangara muri ubwo buryo. Mbese ni nk'imva irangaye ariko inyuma ikaba imeze neza, abantu bagenda binjirira. None Mugani uvuze ko icyo kintu nyitekerezaho, turebye kure mu myaka wenda nka 50 iri imbere, bino bintu ntibyafata umuvuduko, kandi urabona birasa naho bifite imbaraga he mu rubyiruko, kandi urwo rubyiruko nirwo rwakabyaye rukunguka, isi nyine ikakomeza ikagira abantu, ikagira urubyiruko, ikagira n'abakuru bo rwa rubyiruko rukuraho inama. Ese ndibaza nindamuka mfashe mugenzi wanjye, uwo mugenzi wanjye tugasezerana, n'undi nawe agafata mugenzi we bagasezerana, urumva nta kubyara. Noneho ubwo urumva mu myaka 100 isi izaba ihagaze. Ese mu myaka 100 isi ntizaba irimo abantu bashaje gusa, cyangwa bazaba batakiriho? Bazaba, kuko niba bashakanye ubu nyuma y'imyaka 100 ntago bazaba bagifite imyaka 100. Umuntu agira imyaka 70 yarama akagira 80. Ni ukuvuga ngo rero ikinyejana nta muntu kirangiza adashaje. Haba hagomba kubaho umwuzukuru, hakabaho umwuzukuruza, hakabaho ubuvivi n'ubuvivuruzi. Ni ukuvuga ngo rero mu migendereye y'imyororokere, cyangwa se nk'uko byanditswe mu itangiriro ngo muzabyare mwororoke, nuko mu buryo bwo abantu bagomba kororoka mu gihugu cyangwa se mu gace runaka, ikintu cya mbere kibaho iyo inda ibyara yazibye, umuntu yazibye, umuntu aba ari ingumba, cyangwa se akaba atabyara. Ngaho ibaze Mugani, isi yose niramuka ibaye ingumba. Noneho ni ukuvuga ngo ufasha abantu rero batuye mu isi, ugafata urubyiruko ruhari, kuko abasaza bo baba baravuyemo. Burya abasaza ntabwo baba, uretse kuba ari umuntu uri aho ngaho ubitse amateka cyangwa se waciye mu nzira zigoranye bo kutugira inama, ariko burya ntabwo inzira zikigendwa, ntabwo ziba zikirizi. Ni ukuvuga ngo rero icyo gihe abantu bazahinduka bakeya cyane, ku buryo bizarangira umuntu ubwe ari we wirimbuye. Ni ukuvuga ngo ni nk'uko wakora igisasu gikomeye cyane ukavuga ngo iki kizakirimbura abantu buhoro buhoro. Ni nk'ubumara rero buri mu bantu kandi bubazereramo, kandi mu buryo bw'ibikorwa bakora, kandi ni urugogwe, mbese ni kwitegura urugogwe, kandi ruzahitana ibiri hasi byose. Kandi noneho ikibazo byahereye mu rubyiruko rw'ibyamamare, abantu bakora umuziki, ndetse si hano mu gihugu gusa biri kuvurwa no hanze, tugiye no ku migabane y'Uburayi naho ni uko nguko. Bisa naho ari ibintu byahereye mu rubyiruko. Urumva twe dufite ikibazo, noneho ruhera mu rubyiruko ariko ruhera ku byamamare, kandi akenshi muri rusange urubyiruko dukunze kugendera ku by'ibyamamare byakoze. Nabona umwenda Diamond yambaye, nanjye nkumva ndawushatse. Ni ukuvuga ngo nibyo nzumva arimo arakora, nanjye nzabanza ntangire kujya mbyanga, ariko ndangiza mvuga ati gute umuntu w'icyamamare akora ibintu ugiye mbyangane. Uri kumva ingaruka ibyo bintu bizatugiraho, cyane cyane ko byahereye mu bantu twubaha dukunda cyane.
ni ukuvuga ngo ku bijyanye n'uko wenda bibanza guhera mu bantu bo hejuru, ni ukuvuga ngo iyo ugiye kugira ngo urebe mu bijyanye n'ibitabo byagiye byandikwa n'abahanga bagiye bandika kera, ni ukuvuga ngo bagiye bandika ku bantu nabo bagiye baba abantu bakomeye cyangwa se bari buzaba abantu bazakomera. N'ubuhanuzi buvuga ku muntu, uwo muntu akazakomera ko ubwo buhanuzi bwe bwasohoye. Bumuvugaho, ushobora kumuvugaho atarakomera ariko nyuma akazaba icyamamare bwaramaze kumuvugaho. Kimwe n'ibyo bita ngo ni indagu zivuga ku muntu zimukomeza, nyuma akazagira gute, akazakomera bitewe n'indagu zabayeho. Ku bw'ibyo rero iyo uvuga ngo abantu ngo b'ibyamamare, ntago Sekibi yaza ngo abure kudahera ku bantu b'ibyamamare. Aje agahera ku muntu utuye mu Gikombe, ntago yazamugeraho vuba. Reka nawe nta nubwo yabyamamaza ngo bikunde, ntago yafata akanwa ke ngo karenge cya Gikombe. Ni nayo mpamvu rero agomba guhera kuri abo bantu bagera ku bantu benshi kandi bavuga bagasakaza amajwi yabo ahantu henshi cyane kandi bumvwa kandi bafite ubwonko bwo kuba batekereza kandi bazwi ko bazi ubwenge. Abo ngabo nibo bagomba kuba inzira y'abo bantu, bakaba icyambu cy'uwo mwuka mubi uyoguje isi uzerera muri ubwo buryo. Kandi imico uwo mwuka uzererana ni imico yo kwishyura uburyo bwawo bwo kuwugeraho, kuko uwugezeho akawukurikiza uwo muco, ibyo ibigendanye n'imirire cyangwa se n'inda n'ibikenerwa mu buzima bwa buri munsi byose agomba kubitunganyirizwa. Ni ukuvuga ngo rero abantu bazinjiramo ari benshi kubera ko isi ifite ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa, cy'ibura ry'ibinyobwa, guhenda kw'ibintu bikoreshwa by'ibikoresho, imyambaro n'ibindi, amazu yo kubamo arahenze, amamodoka yo kugendamo, transport ahantu hose. Ni ukuvuga ngo rero abantu bazabyinjiramo bazaba bakeneye kubaho, ariko muri make bazaba bakeneye kubaho ubuzima bwa bugufi atari ubuzima bw'igihe kirekire. Umuntu ukeneye kubaho ubuzima bw'igihe kirekire agomba gukoresha amaboko ye kandi agakora yizigiye ko Uwiteka ari we bahagararanye, ari we uri mu nzira, ugomba kuba uri mu nzira ye. Kandi birumvikana akananywa, akaba yanabasha no gukomeza iby'Imana yavuze. Ntabwo Imana yigeze ivuga ngo umuhungu aryamane n'undi muhungu. Imana yaravuze iti umuhungu nafata umukobwa bashyingiranwe, abantu babyemeze ko abo bantu bagomba kubana. Umukobwa azasiga se na nyina, asanga umusore we bakomatane, bazabana akaramata. Ku bw'ibyo rero ni ukuvuga ngo iyo ubonye umuntu w'umusore cyangwa se w'umukobwa yifuza kubana na mugenzi we w'umukobwa, ni ikigaragaza ngo ese ejo hazaza h'abo bantu ni ahahe? Ese master plan, imigambi bafite ni iyihe? Ese intego yabo ni iyihe? Ni ukuvuga ngo rero nta ntego, nta hazaza, ntaki. Ni ukuvuga ngo icyo gihe batari gutekereza kuri icyo gihe ntibazagura imyenda y'abana, ntibazatwita ngo bajye kwa muganga kureba niba bameze gute, ntibazamenya ngo bimeze gute. Bazahora muri ubwo buryo, bazajya bahura n'ubundi. Nubwo babanye mu nzu, ni wa muntu umwe, ni umwe winjiye mu nzu, nubwo binjiyemo ari ni nawe uzayibamo paka ashaje, ni nawe uzayibamo paka ashaje. Nubwo binjiye ari imibiri ibiri, ariko ni umubiri umwe kubera ko ntabwo itandukanye. Iyo ntabwo itandukanye kuko ibitsina bigomba kuba ari bibiri bitandukanye kandi bikabana mu nzu, akaba ari byo bibana kandi bigakomezanya. Ni nabyo byahawe umugisha wo kororoka. Ntabwo hahawe umugisha wo kororoka igitsina kimwe, ahubwo ibitsina bibiri nibyo byahawe umugisha wo kororoka mu isi. Isi rero nk'uko Imana yavuze ngo mubyare mwororoke, ni nako yabwiye Aburahamu imusezeranya igihugu cy'i Kanani.